ya polisi deni. Polisi deni. Polisi deni buri yangu mugole wese numu ya mwana. Numu rundi kazi. Numu rundi kazi. Kandi pire. Ariko bari muri business hano ariyo shemeze neza. None se umukobwa polisi deni. Siwe watsindiye isoko rya Mukagame ryo kugemurira ibitaro byose. Kugemurira ibitaro. Byo mu mujyi wa Kigali. Se yashikaze ugiye mu rasa. N'ahandi hose. Nibya kibagabaga byose. Muri Afrika ntabwo ugicunga. Kibarusororo. Kibarusororo. Igikoni ngo kiriya n'umukobwa wa polisi deni ugikwiye. Kandi noneho nicyo gitekera ibiryo bya make abadafite ubushobozi bwo kwitekera. Ngo se urumva batarariye n'abakene katarabaye. Karabaye. Kandi yanditseho ngo ku nkunga y'ikigega cya King Mohamed wa Maroc. Ni ukuvuga twadufanga twose tuza. Jyanguwano tukuvuruganye. Tukuvuruganye ewana turye. Bararya koko. Baramira. Kabantu barariye we. Ahubwo sinzi impamvu badahaga. Oya ibirimo imivumo ntabwo bibaneza bibabona. Noneho barashinda we. Umva igisekeje. Abasirikare bamwiyaga. Bageze ku rugamba ngo intambara irangiye. Kagame na n'ubu kandi arajyabikora. Uzambaza umusirikare wakwereka contract ye y'akazi. Nta n'umwe ufite contract yakoreye akazi. Nta n'umwe twakoze ubushakashatsi guhera muri perezidansi kugera hasi. Hera no kuri perezidansi. Hazagira umuntu ukubwira ati mu buzima bwanjye. Kuva njya mu gisirikare kugeza mvuyemo. Yaba abakirimo yaba bapfuye abana kibabye. Kubwira ati kontra n'umupolisi n'abapolisi azakubwira ati kontra yacu nzi ko iteye gutya akubwire fomati cyangwa se akubwire imiterere yayo ibikubiyemo yaragiye ngo izo kontra zose arazihisha arangije kuzihisha abakoresha nk'abamasenari nk'abamasenari z'abacanshi kugira ngo abigireho yakoresheje iki yise azana ikindi gipindi ngo inyiragutabara ni ukuvuga ngo ubeje umusirikare ese wakivuyemo ati nabonye bampa ati leta ati disimiso kandi nawe bayiguha ku munwa ati izabukuru zirageze wenda cyangwa uri indisi ati uri indisi toka indisi zaragowe ejo bundi bafashe Rwivanga na wa mwungiriza we ngo mugende muvuge ko aba bajenerali 30 n'abangahe utarashinjwa ubusinzi yashinjwa imyitwarire mibi ariko bagira amategeko asekeje bahita babitangaza ufatiwe mu myitwarire n'ubusinzi toka ufatiwe mu bujura ntibabura icyo bavuga mu bwicanyi kandi aribo bamutumye kandi aribo bamutumye meze mu businzi aya banywere se aya ubwo baba barabirukanye ubajije umusirikare noneho nibyo bindi bijya kuvugwa bagize ihungabana mu bwonko ku buryo ryageza bakajya babeshya arama musaza dukomerane wa noneho igisekeje bya bindi wavuze ngo ikinyuma cyawe ubajije umuntu wo mu nzego z'umutekano niyo yaba yarabaye mu rugo defense ukamubaza mwese sha ujya mu kazi amategeko ntavuga ko mugomba kugirana kontara y'akazi yanditse kandi iyawihe tinge ntayo nzi nabonye tuva gupasinga bambwira ko natangiye akazi mwese bakwirukanye bajya kubaregaya ubwo nyine najya mu nkiko banzinda bakanzinda icyo ni igihango bafatanye icya kabiri gusohokamo se bagusezerera wigeze ubone ibaruwa igusezerera ku rwego kazi kureka da babitangaje ku munwa nta dosiye n'imwe bafite niba sa dosiye none se winjiye nta kontara wasohoka hari kontara ubwo baye hari isohoka hatari yinjira wababaza ati ubwo ni inyinji zirahari ni sa kontara bose nyine ubwo ni umwe ni nk'abacanshu n'abamasenarize fanya kazi ngo hoya ikiraka cyabonetse manuka ariko ahantu za umutego uzabafatira mwese ko amakonta abanditseho bahemberwa uzahemba umucanshu kandi umuhembero ukwezi ni ukuvuga ko ari abantu ukondara zabo mwazishe buriya ngo iriya ntambara ya Kongo yo kwa kabiri bayirwanye nta konta bamara imyaka bamaze ngo batanahembwa bamaze amezi 9 ya Kabila mutoya n'iya Kisekedi nuko ubu babahashe kontra
nazo afite ariko kwa Kabila yobayirwanaga na mushahara nta nakontara ngo ngo bamaze ya mezi 9 nta mushahara nta rupfumuye no kuvuga ngo bavuye mu gahinerezo kamwe KFPE bakomereza kandi gahinda kabo agahinda kabafatiye hano kabaje gufata igihugu bamaze kugifata ako gahinda kabaraba karabahagama noneho bahita babambutsa nanone muri external revolution bajya kuyikora muri Congo naho nta mafaranga na hafaranga babahaye bagarutse mu gihugu nta konti ufite urajya kurega uvuze ndisi mujyane hariya kumurindi mumufunge mu rukiko rwa Kangaru ugize ibyago ntuna ugize imana ntuna te ntibahite bamutsinda ubuse bangahe bari hanze birwavata ahubwo iyo wavugaga ntiwamenyaga ikibukwe ko abantu baragowe buriya bafite ibintu mu mutima noneho bafata twa twana twari turi mu gisirikare utubirwa niho n'izina ngo Kadogo ryaturutse wasanga umukozi ukoresha mu rugo urakoresha ubusirani ngo ni Kadogo nkorere niryo bazanye batazabeshya ko bari ku Ibugande ko bakoreshaga igiswahili kuvuga ngo the first Kadogo ngo iyi ntara ye bavuga ngo yari Kadogo mu gisirikare Kadogo bafata utwo twana nyine tw'imyaka 13, 14, 13, 12, 10 nk'uko FPR igiye kotanya ibajyana ku makosa babo ikabaha amaranka kandi aba bandi b'abakene ntibabaha amaranka baratubeshye ati nituze tube tujya kuba mu kigo cya Yeso i Butare tuzadushakira ishuri twigamo kuko UNICEF yabivuze izabasubiza ku ishuri ryahe babafashe se bakabajyana kuba muri Yeso i Butare bakajya biga ari naho bataha bamwe babona bibacanze nta mishahara babaha ndishingutse baratoroka barihungira kandi byumvikane neza nta mwana bajyanye ku ishuri ngo agaruke ari umusirikare ubwo ahitaga bakivuyemo wabaza ati si agashahara kanjye kariya po ntiwize ntufite ababyeyi subira kwanyu aba bantu mana ni uko babona abanesheje abantu